Mwaramukanye amahoro, amahoro y'Imana ari muri mwe. Mwene data mugenzi ugana mu gihugu cyo mu ijuru, inzira igana mu bugingo ni Yesu Kirisito. Igitondo cyiza. Tugiye kumva ijambo ry'Imana tuganiraho umwanya muto, hanyuma reka turisome, tubanze dusenge, tubone dusome ijambo, twumve icyo Imana itubwiye muri iki gitondo, kandi ugirire umugisha ku Mana. Uwiteka urera, urakwiriye kubahwa, urakwiye gushimwa, ibihe byose uri Imana, mu ijuru no mu isi uri Imana. Uwiteka urakwiriye kubahwa ibihe byose. Umwanya tugiye kumva icyo ijambo ryawe ritubwiye muri iki gitondo, reka wemere ubugingo bwacu buhemburwe nawe, kuko uri Imana ishobora byose. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kirisito Umwami, Satani ahungire kure yacu. Amen. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana muri Yoweri ibice 3 umurongo waho wa 5. Ijambo riravuze ngo: "Kandi umuntu wese uzambaza izina ry'Uwiteka azakizwa, kuko i Siyoni n'i Yerusalemu hazaba abarokotse, nk'uko Uwiteka yabivuze, kandi mu barokotse hazabamo abo Uwiteka ahamagara." Haleluya, haleluya. Navuga nti mwene data, ndakwifuriza ngusaba nawe ube mu bambaza izina ry'Uwiteka. Ariko kwizera Kirisito ukabarwaho gukiranuka, ugakizwa. Hanyuma mugenzi, mu barokotse bivuze ngo wowe ukiri muzima, ugifite ubuzima, ugihumeka, ukiriho, utarigeze wizera Kirisito, utarizera Kirisito, ufite amahirwe yo kumwizera. Umaze kumva Kirisito, ukumva Yesu Kirisito, ukimara kumenya ugakizwa, ukemera kumwakira mu mutima wawe, nawe uri mu Uwiteka ahamagariye kumukorera umurimo, kugira ngo ubarwe mu bana be bamukorera kandi ari abana b'ubugingo, ufite gakondo mu bwami bw'Imana, mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Uwiteka Imana agumane nawe uyu munsi wose, kandi uzirikane iri jambo ko Kirisito aguhamagaye, Yesu Kirisito ko agushaka kugira ngo umubere umukozi, kugira ngo akurokore imbaraga z'umwijima n'inzira yo gukiranirwa iri ihari, kugira ngo nawe ube mu bana b'Imana, Imana yishimira, abana Imana yaraze gakondo, kandi iyo gakondo ni ubugingo buhoraho. Rero nawe mu barokotse ukiriho ugihumeka, wizere Kirisito, ufite ayo mahirwe, kandi kumwizera n'ubuzima, urakizwa maze mu Uwiteka yahamagaye kumukorera umurimo nawe ubarwemo. Imana iguhe imigisha, uyu munsi muhire, umunsi mwiza, Imana igushigikire, kandi kubw'iri jambo Uwiteka Imana kubwo kumwumvira aguhe umugisha, aguhe imigisha atagabanyije, kandi akugenderere, akore ibiruta cyane ibyo watekerezaga, mu izina rya Yesu Kirisito, amen.